kubera imiriro ya Rayon Sports ejo. Ibyavuyemo byose n'imiriro birashekeje. Ejo. Turabihuza na kamara. Mwabakirimwe ibyavuyemo byose turabizi. Mbona ba Rayon Sports? Oya. Imyitozo. Urumva umutoza. Umutoza cyagira ngo abwe ngo mwabare mukarikana na maradio. Abyibutse ubu ngubu. Ko atabivuze mbere atsinda. Ngo mwarekanye na maradio. Mwumwereke ibyo bya radio ngo nibande bavugana n'abanyamakuru. Aha. Bagira gute? None ngo abakinyo bari mu matesera kurusha manota ne. Bari bari mu matamatama. Bati hama hamwe wumve. Eh cyane. Bati bune nitwe twamenyereye kura. Bati hama hamwe wumve. Amakombora abajya kubakinyi gusa. Bati wowe nubwo wagura umuntu wa flop urango kamuryama. Ukamukinisha gusa. Uzi kugira ngo yicaze Traore. Traore. Eh? Ntibyatwaye igihe se n'ubyibuka? Yeah. Buri match Traore arimo buri match. Traore. Udafunga umupira abona umwanya ubanzamo gute umwe mu bantu muri staff niwe wambwiye arambwira ati rwose ejo ikiganiro mwakoze cyateje n'urusenda nyine n'umuriro cyateje icyo bita umwiryano ukomeye n'urusenda ariko icyo nakunze niki umutoza ashobora nuko abayobozi bariyo bavuga bati ibyo mwavuze n'ukuri nta kinyoma n'ukuri ukuri kwambaye gusa retard n'umunyakuri Rita bati uragwa gatoya imiriri gahita yaka bati gatandukanye tutari nitangaza makuru y'i Burundi niyo cyo byose nyine bura nicyo nkunze none se niba ugiye ngo bakugora gose kandi ugiye ugiye ariko iri gukangura rivuga ngo garuka warasubiye inyuma mbirize uko waje si kuhagaza ubu nicyo yakunze nicyo yemeye aho tuye hanze y'ikibuga ntituhazi kuko abakinnyi umukinnyi ntabwo apfa gufropinga gusa yaba umwiryano ukomeye ikigarura umukinnyi hasi kirahari undi utari mu nkumi abari mu nzoga ntabwo umupira upfa kugenda gusa n'ibishoboka Paul yaravuze ngo media hapa Rwanda ngo mimi nimeshangaa kabisa ngo kwanza ngo nabandi badutanga ngo ni bamwe mu bayobozi ngo nabantu ba staff bamwe mu bayobozi ngo nabo ngo nkubu kandi staff nayo yagezweho ngo nagiye kumva numva radio disivuza hano nanywe inzoga ndirukanka ndikanka hari hose cyane hari nzigurira ati munsi nzigura ngazimwe mu rugo sinshobora gusohoka mu rugo nibyo Paul yaravuze re urumva kumwona kabari runaka nijoro ariko reka mbibwira abakinnyi mutwumve icyabereye mu kibuga cya Rayon no hanze mufite staff y'abantu 15 munago twabura umuntu wo muri staff duha ubwino ibyo muvuze icyo nshimye nuko je mwavuze mu radio dis byavuze n'ukuri nta kinyoma baravuze ngo ni ukweri ibintu byose bavuze n'ukuri natwe nitwemera ngo napo coacha imipangire ye uyu munsi urarushwa amanota 4 na mateso rwose Jean de Dieu atangiye kukwanukira kandi reka mbivuge ko hari ingingo azakomeza manuka manota nibire ko cari ingingo kino kintu ko cari ingingo mbikubwire aka kantu ni warukaze kamenye suko abandi batoza mukorana batabizi batanabibona kuri murapanga nabi ahubwo ubwabo birababangamiye kubora ko umuntu uvuga kuri wowe n'umuntu bita niyo nkuru Vladimir wenyine Pablo ntavuga rwaka ntavuga nabandi bose ntibavuga uzimpamvu koca baramutinyase nuko babonye ko Vladimir ariwe wahaye ijambo kana umutozo wabazamu Vladimir ni uvuga Pablo navuga rwa kandi Pablo wabaye umwata gukomeye ibi ngibi ntibabikubwira ariko nyembe kubwiye kubera ko babivuga ubwabo nabo bantu wibwira ngo mugendana muri staff mubana barabivuga icyakabiri koca baravuga ko ufite abakinnyi wagize utumana utajya uvuga utajya witaho niyo bavuze ntiubakoraho no mu kibuga wishe baro n'ushaka kubabwira ariko hari abandi uvuga abane nkane nkabona nsha muri staff technique nti muri kumwe onana njya muvugaho se nyikubwira kirikare onana muvugaho ngo arabakinyi bakose ntabavugeho onana hari ijambo yavuze ejo kuri coach ndivuze reka ndeke kuri vuga byaba ari guteranya yaraka o mfete ni nyamugigima ndenda ariko reka tube tuyiretse ejo onana yavuze coach niba hari umuntu onana atagira ku mutima we ni wowe ashaka no kumara uzaganire na bazabikubwira onana kuburyo avuga ko ibibazo yagize ndetse nibindi bitandukanye byose yabitewe nawe kuko ubwo konyobokeje se gye navuze ko champion itangira nari naribagiwe
Naravuze ngo uza kubivuga rwose. Uza ndeke ibindi komeje nkomeje kubivuga nabateranya muri staff. Uribuka ko naravuze ngo uzabuza hari ingingo igikombe ari onana. Mwamubyibuka champion ijye gutangira. Kuko ndabyibuka. Sezo yashizwe namubonye. Nabonye ari umukino utayobora Rayon Sports ngo twari igikombe. Kumugendera ngo niwe ngenderwaho. Aho kipe igomba kugwa. Onana nta uhari bigeze naho itsindwa ngo onana ntiyarahari. Ntabwo onana yigeze abo muyobozi wayobora Rayon Sports kugira ngo iyo yatwara igikombe cya champion. Ibyo sinigeze mbibona. Birangiye nyine uwonana reyibuze igikombe. Na mu myaka ibiri amaze muri Rayon Sports nta kintu maze abona onana yakoze. Ejo umuntu yambwiye amagambo akomeye. Aha. Retard na buri igikombe cy'amahoro. Kuyobora Rayon Sports biragoye. Umuntu yarabimbwiye kandi wizeye. Osa amufiteho ubasha. Bose uzaza simbizi. Uwo muntu amufiteho. Ku mpamvu ze bwite ntibizagutungure. Ku mpamvu zanjye bwite ndeguye. Kazo. Umwe mu bayobozi bo mu karere ka Gicumbi ati ikiganiro cyanyu ni comedy. Bitumye nsohoka muri office njya guseka cyane. Kubera iki? Tiduherukana muje gukina Igicumbi ati ikiganiro cyanyu kirashyushye twese dusoze muri office kugira ngo tudasakuriza abantu. Turimo guseka cyane. Twavuze iki kidara? Ariko hari umugabo uwo muri Canada yamwe mu basuze. Twahuye ejo ntamuzi. Arambwira ati tuba tubakurikiye ati muradufasha cyane. Ati nibyo nyine mukora akazi kanyu nahemberwa. Atari ko byibura bituma ati none uyu muri mu mpaka. Bisa nkaho umuntu ari mu Rwanda. Kubyo mutumvikana. Akunda ubutumwa bw'urusenda. Byanga bikunda. Twarambwira ati ndi umurero ku buryo nirinze kwifatanya n'indi. Ati ibyo ko ngufana Rayon ngufana na Arsenal. Ati ibyo narabyirinze. Nanze icyagabanya urukundo rwa Rayon Sports. Akunda Rayon Sports ibihita Imana afana na Arsenal na Real. Icyo yaramakaniye. Yarangwa ati sinshobora gufana indi kipe yari yose yaba yiburaye. Ngiye nkunda Rayon Sports gusa ijana ku ijana. Ati rero ibyo muvuga mukabijyaho n'impaka mutabyumvikanaho. Bituma nyine umuntu wiyumva nkuri mu Rwanda. Cyane. Kandi uri muri Canada cyangwa uri mu leta nzuri. Hari ingingo abo batoza muri kumwe muganire namo muhana ibitekerezo kukwihorera no guceceka. Si uko banyuzwe n'ibyo ukora, ahubwo nuko banga kwiteranya nawe. Ariko niba byemera se. Hari ingingo ngo babyemera. Aje. Kugira ngo ubyumve cyane. Na urumva sinamena amabanga hari abantu nahita nirukanisha harabo nahita ngira gute. Wewe bimenye ngo usisi mvuze se akantu kugira ngo byumve cyane. Kuri bande tushavugana n'umuntu bita Vurati na Rwakase Rwaka ni pata na Rugi kuri haringi bose sabe baringa bose sabe reka ndeke kubivuge simvuga amazina. Rwaka nta gitekerezo na kimwe yatanga kuri haringi no gutanga sho zibure mu myitozo abareye imyitozo ya Rayon Sports nibo bahamya tizi imyitozo ya Rayon Sports bagiye gufata abakinnyi ngo bajye kuri no Rwanda nuru. Rwaka nta nubwo atanga sho zibure zitangwa n'umuntu bita Pablo. Rwaka zara kugira ngo ubyumve cyane Rwaka ari nyuma y'umuntu bita Pablo. Rwaka ari nyuma warashaka kumenesha amabanga utuma abantu babirukana bagira ni bibazo baberukana gute se Rwaka se wamwirukana ute waratuma mena maba wemenya ngo hari ingingo nyangiye kumwirukana ubwo nta ingingo arabagiye kuko ni umutoza we umwungirije ah bose ni ubagendana nakubwiye ahubwo uko bagendana anti cyavuga gicho ushyana nawe wa mbere wihari oya abo bose ntibari kumwe muri mukura ni bari kumwe muri mukura umuntu bari kumwe ni Rwaka nubu hari ingingo niba musezerera n'urugero nta n'umuzasigara baje kubera hari ingingo Kazungu ntandumwa asigara muri bi. Imana byumve cyane. Ngo baranamuhemba akabihemba. Dore. Niko numvise. Dore buryo bahari. Ahubwo uko abagendana habanza hari ingingo. Hagakurikira Vladi, hagakurikira Pablo, hagakurikira Rwaka. Ntacyo uko abishaka. Ni kuvuga ngo kwari ubagendana n'abakinnyi bari ubwabo. Kwari ubagendana se? N'abakinnyi ubwari ubwabo. Barabizi baranabivuga. Ko Rwaka nta jambo. Ibi nabikuye muri ariko nuwe nicyo yita Imana avuga kuva muri mukura. Kujya muri police kujya muri Kiyovu yamugenera atagira ijambo namukundira se nindiyo bwana umuntu utamucaranye nga nindiyo none se wowe hari umuntu wowe wakunda umuntu kuko nibyo nyakubaho nibyo nyakubaho siyo mpamvu ubona bakasa bafasha aba bana bantuza basha bana nindiyo bataterana amagambo batavugana amagambo ngo mucaranye ngo mubwiye ngo ariko niba mataso ari kumwe kutwereka impamvu aba bakuru batamwemera batamushaka yego nuko atemerana ngo agira shushushu niki umusaruro duha ariko ikibazo umusaruro we mataso ntabwo abikubwira aho gacyo ruhinga kabibwira umuyobozi oyibyo ni bibi icyo nicyo na dore icyo cyakwereka singamera kuko mateso ukuntu arimo kubona umusaruro birashoboka ko abibwira akasa ntabyemere hita urimo kunyumva ibi arimo gutoza muri Kiyovu ibi arimo gutoza muri Kiyovu mateso ni ntinyamaso burya kazungu ariko hirya nta nama yakugira muhagaranye n'umutoza kazu mateso
yakugira itari yose kugira ngo yakugira iyo ariko dore ikibazo cy'abatoza bakuru ni iki abatoza bakuru yako bakunda umuntu ibyo bya Shabani na n'uyu ntuza biragaragara ko bateso ashobora kubwira ibiri byo ahubwo kavuga utuyu nguyu azagira ansuzugure anzenguruka bibwira yego kwa kinyi mupira ariko biragaragara ko umutsaro mateso arimo gutanga muri kiyo uwo ni wabwira bakasa ntibawumve niwabwira abayerike ntibabyumve ariko mukumu umwanya ngo abishyire mu bikorwa ibyo inama yakabagiriye turimo kubona muri kiyo so ubwo rero reka tugaruke kuri za statistique twababwiraga twahereye ariko hari ingingo duhereye kuri Yannick turaza kumugaruka uburi igikombe cy'amahoro birajyana na shobuje nta gusiga oya nanjye dore none ni Lyon Sport imyaka itatu idasohoka umuneje yarambwiye ati nyaguhaye hakirikare azu uyandika hana tuzamwizeye cyane amufite wowe bubasha y'umukijana yamushyizeho numureyo yamushyizeho no nanjye ngo confirme ngo confirme mubareyo nta muntu umuntu si yakubwiye uwo muntu ni yakubwiye ngo nti ari umuntu wibora wo muri Canada akubwiye ngo bakunda impaka ntabwo ari impaka ngo zaturwane ariko none nanjye ngo confirme mbikubwirira retired yatwara igikombe atagitwara niyo yavaho mu bantu bayobereyo ni wongera kubona hari uyobereye hari wona vuze se yewe icya kabiri retired azasoza manda nanjye ndagukonfirima ngwayo bwino tukadategereza kazungu yo muntu wawe si sinamwe undi wa peri nawe ntafite ubasha kuri undi wa peri nawe yarambiye ati icyo mwiteze ngo abanyamahanga muri peri nariyo ati ntabahari apeli na polisi pirashoboka ntabwo se kubera iki ariko ntekereza ndabwi nti ko afande yavuze ngo tuzazana batatu bazakina imikino mpuzamahanga aho wa mugani wera ntibicaye akavuga ati nabo ntitubakeneye none kwa peri iri kuzibandagura kwa banyarwanda ntizibagagura kandi zifite amahirwe yarambwiye ati icyo rwose mukibagirwe nk'aya makuru ejo nahawe n'abantu babiri wapera amayapeli kazungu ko ejo yahiriwe wareyo nawe amayareyo kandi na ari ibintu byizanye ariko abo bantu bafite kandi bose ndabizera zandani za EPR arazifite ari gihe bazitirira iza Rayon Sport nazo nawe arazifite none umwibariza akabazo koroshye kugira ngo tubyumvikane nawe byoroshye cyane ikibazo cya Rayon Sport kamvivuga ibi ngibi byumvikane cyane ikibazo cya Rayon Sport cyarabaye kimaze kuba link inyura mu muntu bita Cleophas Barore agira amahirwe yo guhura na nyakubahwa perezida wa repubulika perezida wa repubulika barakimubaza aravuga ngo icyo kibazo nagishyikirije minisiteri ya siporo minisiteri niwe ugomba kugishakira igisubizo mu gihe gito gishoboka hakoze icyo bita isesengura no gushaka umuntu wayobora reyo mu matora yabaye murenza budara niwe wari perezida n'umuntu bita Tadeyi Rwanga nibo bantu bari bayoboye komisiyo y'amatora nibo bari bayoboye Rayon Sport mu gihe cy'inzi bacyuho uzabaze nibwo bwa mbere Rayon Sport yagiye gukora amatora nta muntu n'umwe wemerewe gufata telefone barambika hariya mu matora yabaye nta muntu n'umwe waruzi uriya muntu ngo konfirme uwashyizeho uriya mugabo niwe uzamukuraho hazakurwaho none se niwe wenyine induru y'abantu hazakurwaho na Burabura Hitima ahavuye Fidele ni ukuvuga ngo babyumve cyane ahavuye Fidele hazavuye babyumve cyane kuva umunsi banze gukina igikombe ntari bugarukeho abari barimo bamuvunya abari barimo bandi banga gutera kandanda ndabikubwiye ngo naritadi nagenda hari uwo navuze se jyewe undi Hitima ahavuye undi utaza ngo natete cyangwa rafite ahavuye ritadi cyangwa migambi cyangwa undi icya undi utaza ngo na Maritere utagamba ahavuye haza kubera iki Rayon Sport byari bimaze kurenga imbibi z'umupira w'amaguru wari uyoborwa Rayon Sport yatangiye kwandikaho ibintu bifite ahantu bidahuriye n'umupira w'amaguru ngo abangaho ngo barizwa aha ngo burabura amabarwa yarasohotse si ibintu ndimo ndavuga bitanditswe byari byatangiye kurenga urwego rw'umupira hatangiye kuzamo icyo bita iki amacakubiri kuva icyo gihe ubuyobozi bwacu twemera bwiza bwararebye busanga abaturage batagomba kuguma muri uwo mujyo Rayon Sport umunsi nta gikombe ifite ariko Rayon Sport ifite imiyoborere ijyanye n'icyerekezo cy'igihugu ibyo kuvuga ngo uraza ngo ikipe ngo irasubira ngo muka ngo muri kaburimbo ese ubwo babanje ukamenya kuki Skol yasinye miliyari ra ko itari yarasinye mbere za miliyari ko
kuki company zirimo zirakomanga buri segonda zikagera gutya muri ka buri muri imiyoborere ni kimwe ariko nta gikombe Rayon Sports kibiki gikombe ni inyongera aha nanye ndakubwiye aha Javier Tadi hazavu ndabyemera imiyoborere myiza hari gihe itanga nibikombe ariko ndabaga gasaba kwihangana ariko ikipe ni ikipe igitutu ikipe igitutu muri mu bibeshya ikipe yabafana rete kazungu ni bamuhayibwino eti mana nanye ngo hayubwiye iyi ni ikipe igitutu ni ikipe ifanwa n'ingeri zose uratanga bakubwira abatori ministry abo bose baricara bagahura ese nibyo narabwiye hano twatumye Emi igi aravuga ati Rayo sakagari kuvuga ngo agira ibiro mbere ya byose Rayon Sports ikeneye igikombe uzagiye ibiro uhembere igihe score guha amafaranga icyo nacyo ahubwo kirimo kongera igitutu kuri stade barabwira ati Rayon Sports arahembaga atwaraga ibikombe none ihembere igihe kugira atwara ibikombe ejo ama ingingo nyinshi barambwira ati wowe ucecekere nyine akabazo nkwibariza akazi koroshye cyane ritade ajya mu kibuga icyo bamushinja barabwira ati ritade ntambira dore nkubwira ikibazo kuri stade byose no munyakuri Ritadi rukana bakinda kazana nkabo yasezereye babati Ritadi utamenye ngo umutozo utozare yo reka nkubwire icyo bamuze Ritadi utamenye mu kinyarwanda ngo ugura kazana batiraure amaherezo na yaye uzunga rimo arasembura ndamene ipira wunyishi uzi ikintu Ritadi azira arazira ko atagura abasifuzi uzi ikintu Ritadi azira arazira ko adatanga amafaranga y'abapfumu ibyo ni ukuri tuvuge sinza abayobozi se bagiye kurara zakirihe simbazi bagiye kurara zakirihe abatwara ibikombe se nuko bagura abasifuzi nge mvuze reyo bagura abapfumu n'abasifuzi nge mvuze rero nahindi kipe mvuze hatagira unyumva nawe Ritadi kubura igikombe Ritadi kinazira ngo namupirazi icyo nakizi turabyemeranya umupira ni umunyakuri Ritadi na kuri ubu butaka bw'inyarugenge kimwe mu binazi itimana mu bantu twifuje ko bantu ko adatanga amafaranga y'ifirimbi arazira ko adatanga amafaranga y'icyo bita Ritadi mu bimugushye mu ntambwe 18 niyo mpamvu nanjye nagukonfirimye kuko ndabizi ko abareyo benshi bamwe muri bo nanjye ubwino mfite si ubw'ahandi ubwino mfite nubwo ni ahantu mbari Ritadi aravaho hazaza undi muntu aho zava si mazi ariko gihe bambwiye ngo tuzagendera ku bitekerezo iseze eshatu keretse twari cy'amahoro umuntu yambwiye ati iseze eshatu reyo idasohoka ntibishoboka kirekuni bari mu nyuma yaseze eshatu kirekuni bari mu havuye Ritadi birashoboka ko azavundi nge sinigeze mvuga ijambo ngo bayobereye ibyo ntumbeshyere sinigeze mvuga ngo Rayon Sports asubira mu muhanda ntumbeshyere ahubwo havuye Ritadi birashoboka ko havundi eh ubwo ariko nyuma yaseze Ritadi nyuma yaseze eshatu reyo idasohoka ese nkwibariza akabazo koroshye buri ubona amafaranga ashema ashora muri shampiyona y'u Rwanda kudatwara igikombe nuko shema atazi umupira arawuze se bundi inde shema arawuze ni ngombwa se ngo umenye perezida atawuze n'izindi ngaruka nyinshi Joseph ntagiye none se waba uzi Joseph ntagiye waumenya Joseph abuze muri Sigali Sigali iragwa niki cyagiye niki cyagiye ko Joseph agiye Sigali iragwa habaye iki kwiguhema hagiye nyine umuntu hagiye umuntu uzumupira yakoraga iki nyine yakoraga iki yari umujyanama wa umujyanama gute hafi y'ubuyobozi umujyanama he w'ubuyobozi nyine azungu rero kobera kuri umukristo cyane uyu mupira wumenye ibyo bita gutegura no kumenya umupira ni ukudiringa n'ifirimbi n'amafeyi no kudiringa na adversaire mugiye guhura nicyo mbikubwire mbivu wari umurokore mbikubwire kumenya umupira no kuba umusirimu bavuga kugura abakinnyi bakomeye ubwo nta mumaro rero turarwana no kuvuga ngo Rayon Sports nigure Abedi Bigirimana igure Pichu igure Sefu baba bamaze iki bwo nakubwiye ngo kumenya umupira na Itimana arabizi bavuga ni ukumenya kudiringa n'ifirimbi ni ukwemera ayo maruzi ugasanga utanga amafaranga yayo ni ukumenya gushaka adiveriseri mbere yuko mukina uko niko kumenya umupira abayobozi babizi kuri ubutaka bw'inyarugenge ntabo ubwo nyine bisaba kuba ufite izo komite za resherishi bazita resherishi harya ni za resherishi ni bazita ngo iki sinzi uko bazita kazungu kubera ko tuvuga ko abatoza bareba batabikora ibyo abapfumu bashobora kuba babikora ariko ifirimbi ntibayijyemo ntibabone Rayon Sports niba uri igikombe ni rwo rugero niba uri igikombe ni ubushobozi bwayo nyine nanjye icyo nakubajije ariko sindi icyo nanjye nakubajije ni kimwe cyoroshye cyane ibyo Ritadi ajya mu kibuga ibyo bintu bya za fe uvuga Ritadi ajya mu kibuga muri football bibaho football ya Afrika bibaho ntabwo ajya mu kibuga ariko uyu munsi umutunguye uti Rayon ikwiriye kugura nde kazo kubera iki kazo uramugura kubera iki ntawe yakubwiye kazo Rayon Sports ikwiriye gutozwa nande kubera iki ntibishoboka hanyuma Juventus afite abakinnyi beza muri shampiyona niwe aguze Abedi niwe aguze Pichu niwe ntabwo ari we
Juvenal yaje muri Kiyovu Sport ntubibuka ko yafashe hari ingingo hari ingingo ari wagiye kubishakira Juvenal wari uvuye mu Bubiligi yarazi picu yarazi picu anoza Abedi yarahari Abedi yaraguzwe nabantu n'abarya bambere Juvenal yarazi ndese haruwe yarazi susu niwe gusaba wako ariko niwe wabugize wende tandukaniro baragiraga batizina ngiri ndabizi icyo rero yabata umuyobozi uz'umupira muri champion y'u Rwanda uzu umupira wambwira ushaka kuvuga ngo ndamenye ngo umukinyi ashoboye ikintu uyo nabayobozi ba APR gusa umbwira uti cyokora nundi nemera ni afande wa ikipe ya Police Regis kubera ko akinyi umupira yakinyi umupira akinyi mu kicuro cy'ambere undi gahigeze uhe mukinyi si president arahuzi mu myaka amazi mu myaka amazi fata shema wa Kigali gahigeze aba match ashora za triage shema ntabwo zabakira okay Kenneth namaze kumenya abakinyi kwaza kumenya abakinyi ntabwo ngura ka Yesu Kenneth namaze kumenya abakinyi shema yaza kubaza abakinyi abayobozi baza umupira nakubwiye ngo nabaye abayobozi ba APR kongeraho Regis afande Regis bakinye umupira Kenneth arawuzi ashora kumenya ngo uyu nuyu zenguruka abandi bose umbwire zenguruka abandi bose umbwire nge mbabwiye ibintu nabwiwe sho nabantu iyo ngingo reka tuyishyize ku ruhande tujye muri statistique z'abakinnyi twahere kuri Yannick Bizimana bamwe twereke kuri YouTube channel ni umukinnyi w'ikipe ya APR ni rutahizamu ufite ibitego byinshi muri APR sofa biganire afite ibitego bingahe amaze gukina igihe kingana iki babitereke kuri YouTube channel kugira ngo tubirebe twihuse cyane iyo mibare y'umuntu umusore bita Bizimana Yannick biragora gukora statistique nkizi ariko kubera ko ari segment nshya twanabiyemeje tugiye kujya tubikora ku bakinnyi barimo guperforminga neza abenshi nabo babitubwira no kumbuga nkora nyambaga muzajya mubibona kuri YouTube channel turanababaza ngo ibyo babibonye kuri YouTube channel tayari ngira ngo urabibona Yannick Bizimana amaze gukina imikino 14 mu mikino 24 bivuze ngo ni bwa buryo APR yego igende turu na efektive bivuze ngo kuri YouTube channel murabibona bivuze ngo Yannick amaze gukina iminota 1560 nuvuga ngo ufata match 14 ugakoma iminota 90 ya match ariko hari igihe anasimbuzwa cyangwa akajya amasaha 90 amaze gutsinda ibitego ureba neza ngende kuri telefone ibitego 9 afite assist ebyiri assist n'eshatu ubwo banditse n'eshatu amaze gutanga imipira donc imipira ibanziriza assist pre assist ni imipira 10 kuwa gatandatu uyu nguyu Yannick Bizimana azuza imyaka 24 umuntu yavuga ko uyu mwana cyangwa se umukinnyi umunyarwanda umukinnyi bitwara neza kaza APR yaruka ku mukinnyi utsinda ibitego nk'ibi muri championnat kera hashize igihe kera cyane azu ari ubyibuka ibitego 10 byibuze ibitego 10 ntabyo nibuka kuko isaba gafite 5 4 muhajiri 13 kuri YouTube cyano barabibona ubwo no kumuga ngo njye mbaga zacu turaza kubiterekaho so no umuntu yavuga tuti courage kuri uyu mwana iyi mibare ntekereza ko ari nayo yamwinje muri equipe nationale yego yego kubera yuko ejo bundi yanagize amahirwe kujya amasimbuye anagerageza gukora impinduka urabibona hari umukinnyi w'amavubi twaganiriye mu gitondo kuri social media amaze kwipostinga ari burayi muri bari bakina hanze arambwira ngo umuntu bita Yannick ni umukinnyi mwiza cyane arakora cyane afite imbaraga ni umukozi afite imbaraga cyane so baduhende wundi umukinnyi wa kabiri ni Bigirimana Abedi ni umukinnyi wa Kiyovu Sport uri muri sezo ya gatatu aje muri Kiyovu yasinye imyaka 3 iyi sezo ntabwo ibitego bye biri kurumbuka ariko Abedi amaze gutsinda ibitego 4 amaze gutanga assist zigera kuri 5 akamaze gutanga icyo twakwita pre assist zigera ku 8 Bigirimana Abedi kuri YouTube channel murabibona naratangaye 21 kabisa Bigirimana Abedi abantu baramubona kuri YouTube channel iyo ni imibare y'umusore bita Bigirimana Abedi muri uyu mwaka nawe ntago ugeranje n'imyaka 2 ishize Abedi wasanga aho sezo yabaga igeze ari mu bitego 10 rwose biri hejuru amasist ari ryaguye yego ariko ntabwo uyu mwaka birimo bimugendekera neza so umukinnyi wa gatatu yitwa Mugenzi Bienvenue Silent Kira umukinnyi kazunga shakira ku ndi kipe ikomeye irushaho Kiyovu kipe ikomeye mu Rwanda kurusha Kiyovu ariko anayigumyemo oya akwiriye kujya muri polisi Mugenzi Bienvenue adushyiremo vuba Nicolas Inyarutsa kugira ngo imibare tuyirebe ngibyo
niba Kiyovu igura abanyamahanga polisi itagura abanyamahanga iyi mibare ya Bienvenue twayikoze mbere yuko bakina juru nishize batsinze mu espoir ariko ntiyatsinze eh ntabwo yatsinze ariyo batsinze itego bibiri bacyo umva nibande Niracyadukunda Eric na n'umugande Sekisamba umugande Eric warumaze igihe udatsinda Sekisamba yari yarabuze igitego Bienvenue afite ibitego umunani oya iyi ni mbere nyuma ndumva yaratsinze iyi gihe wayikoreye yongereye ibitego eh aho se twashaka kuba yarongeremo igitego reka ndebe kuko numva yarabimpaye nibyo nibyo ashaka kuba yarongeremo bashyire mu wundi shyira mu wundi nabandi mu kureka rekamo Mugisha Bonner Casemiro mibare ye ihagaze ite Mugisha Bonner Casemiro ni umukinnyi ukina hagati aba nabo ugomba kumenya statistike zabo kuntu zimeze mu bakaseri beza we amaze gutsinda ibitego bibiri muri sezo amaze gutanga assist imwe akamaze gutanga icyo twakwita pre assist mipira atanga Matici tumutere yamba dutezeho bari kanze ngo none se ngo iyo myaka ya Bedini yo koko Bedini byo niwe wabimpaye Bedini niwe wambwe imyaka ingahe 21 none ya Bedu bwe niwe wabimpaye yego none se yaje muri cyo afite 18 Abedu muri cyo afite 21 eh iyo ngere igitego kimwe kuri Bienvenue nibyo 9 kuri Bienvenue urongera igitego kimwe kubera ko yagitsinze kuri match babakinye ibanziriza iyi ngiyi bakinye ejo bundi yego ngo rero Bonner afite imipira 8 yatanze uwa uhaga ugatuva mu assist urumva ku myaka ya 22 nawo ni umukinnyi mwiza cyane mu bamediateri baba milieu defensif bakina bugarira abangaba ibitego ntago bibari byinshi uranayibona ni burayi ba Rodri ba Casemiro ba Thomas Partey ntago batsinda ibitego byinshi ahubwo icyo afite cyinshi ni pre assist undi ukurikiraho ni uwo bita Maxwell Jumeku aba nabakinnyi twagerageje guselection abafite statistique nziza muri champion hari nabandi tuzagenda dukurikizaho ushobora kwankuraje ukavuga ngo bashyiremo ngiremo imbaraga Jumeku afite ibitego giye wabikoreye afite ibitego umunani nta gitego yiyongereyo nibyo agifite Maxwell Jumeko Maxwell Jumeko kandi bari ikindi yatsinze baratsinze umusore ejo bundi rubavu nta gitego yatsinze umwe mu banyamategeko ati iyo myaka ya BD sinyemera so Jumeko rafite assist enye na pre assist eshanu undi undi twa Niyonzima Olivier Sef Kamba Kamba na roho mungu wa kazungu kreva bitego bibiri bitego bibiri abitsinze yego yatsinze bitego bibiri rwose arabifite muri Kamba ngo bamwe akagira assist 3 na pre assist 5 mu myaka ya 27